mateje koko kabonere abantu bose ashimangiye n'ihame ry'amahoro kandi abumbatiye isi nshya nzima igabye abatware ubwitange tariki 30 kanama 2019 30 kanama ni itariki ngaruka mwaka yashyizweho n'umuryango w'abibumbye wo kwibuka abanyerezwa bakaburirizwa irengero na za leta kuri radio rumuri tugiye kuganira na bwana Pascal Manirakiza atubwire iyo tariki icyo ivuga ukuntu yagiyeho ndetse atugezeho n'ingaruka zamubayeho kubw'ibyo byaha umuryango w'abibumbye wihanangiriza atubwire n'ingaruka byagize ku muryango we muri kumwe nange arayize sinkunga Pascal Manirakiza ndagusuhuje wiriwe neza urakoze ndabasuhuje cyane bana sinkunga kandi kambaze gusuhuza kandi namushimira ko ndiwe mu kiganiro kansubize nsuhuze n'abanyarwanda bose bari ngo bakomere murakoze urakoze nawe turagushimiye cyane rwose kuri radio rumuri kuba witabiriye ubutumire tuzi ko mukanya ufite ndetse n'ibindi uri guhamagarirwa ariko nk'uko iki kintu kikuri ku mutima ukabavuze uti nubwo mfite inshingano zindi ariko ndagira icyo mbivugaho urakoze kuba witabiriye ubutumire bwacu Pascal Manirakiza tugitangira wumvikanye utabariza umuryango wawe ni ukuvuga yuko ibyo bintu nawe byakugizeho ingaruka ibyo byaha umuryango w'abibumbye w'amagana uyu munsi ngira ngo ntabwo rero uri mu bambere bumva impamvu y'itariki yashyizweho n'umuryango w'abibumbye wowe urumva ari ngombwa ya murakoze sibunga mu by'ukuri nta kubwanjye nta nubwo ari ngombwa ku sinabyita ngombwa ko sinabona ijambo mbivugamo rikwiriye ariko kuri twebwe cyangwa se ku banyarwanda no ku bandi bose babuze ababo ni numunsi wo kongera numunsi w'urwibutso uwo numunsi kwibutsa nk'abanyarwanda urabona kubura umuntu buryo akagenda ni ikintu gikomeye nko muco nyarwanda urabona mu Rwanda twagerage imico n'urugero yo guterekera abantu bacu twari dufite filozofi ivuga ngo iyo umuntu apfuye ntiwumenye aho aguye ababaye umugwagasi ubuzima umugwagasi kumuterekera aba ari ibintu bigoye rero twebwe nk'abanyarwanda kuburirwa irengero ni umwihariko kuri twebwe ni umwihariko so ni umwihariko kuburirwa irengero ni ikindi murakoze urakoze cyane Pascal Manirakiza nibyo koko umuntu ubona abe basohotse ukabona baragiye rimwe na rimwe ukabona ababajyanye ubundi hakaba igihe utababona ariko uko byagenda kose utegereza ko bataha ukababura ikibabaje rero ni uko mu Rwanda twebwe ikintu kibabaje cyane ni uko bikorwa n'inzego z'ubutegetsi inzego z'ubutegetsi ubundi zakagombye zifite inshingano zo kurengera no kubungabunga umutekano wacu ibyo bintu bikaba bibabaje naho zimvuga mu kanya yuko ibyo bintu byazanywe n'ubutegetsi ku ngoma ya FPR yatangiye nubwo bafashe ubutegetsi muri 1994 ariko guhera tariki ya mbere ukwakira 1990 bakinjira mu majyaruguru y'igihugu uwo muco waratangiye aho abantu bose bamwe bicwaga imbona nkubone ariko hakaba n'abandi banyerezwaga abantu aho bari mu nkambi aho bari mu ngo zabo FPR aho yari imaze gufata abantu bakajyanwa umuntu amenye aho bagiye ukazategereza ko bataha ukabubura ikintu kibabaza rero nuko umuntu adashobora no kubaza akenshi nta nubwo umuntu yacura gutinyuka ngo abaze aho abe bare barengeye iyo wabazaga nawe barabagukurikizaga ibyo bintu Pascal Manirakiza ndumva uko byagenze muri turiya duce ushobora kuba ubiziho ese za Ruhengerizo za Byumba wumvise ukuntu ibyo bintu byagendaga si kubyumva kuko njye narahavukiye mbanze gusuza ubwa mbere muri perezida z'ikiganiro wavuze ngo umuntu ngo ashobora kubimenya ngo ngo wavutse muri 1990 ngo ntiyashobora kubimenya ngo nibura byagasabye ko afite imyaka 5 ariko njye navutse muri 1990 ariko
uretse no yego baravuga ngo utere uburezi arabwibanze ariko reka nkubwire ko no mugihe nari mfite imyaka nibyo nabonye ubu ngubu mbyibuka urya n'umwana mutoya n'imyaka itatu hari ibintu umuntu aba atemerewe kumukorera imbere nubwo atabisobanukirwa ubwo ukibikora nyuma yaho yakuze arabyibuka nibyo so rero mu by'ukuri wenda kambere n'ahangaha njyewe nubwo mbwiye ngo byo gushimuta abantu imbere ya FPR ni ngubu hamwe ntazi wenda gato ko umwana yibuka ibintu byose muri 94 njyewe nabonye intera hamwe ziri mu kamodoka na n'ubu iyo foto ndacyayifite ubu nta muntu ushobora kumbeshya ko nazibonye zibyina ubu n'urugero ko nta muntu ushobora kumbeshya niba uri ubu ngubu umbwiye amateka nakurura ya foto ngahita nibwira uko byari ko bishobora kuba byari bimeze rero nibya FPR natangiye kugenda namenye FPR burya zanunye na kandi none natangiye kubona ingotanye abasirikare b'ingotanye burya kenshi yo tuvuga twebwe mujye mwihangana iyo mubaza abaturage ubundi muvuga ingotanye ntabwo abaturage bo mu cyaro burya bazi ngo FPR bo bumva ngo FPR iyo uvuze FPR burya abaturage bo bumva ingotanye ntabwo bo baba basobanukiwe ngo hari ishyaka burya ntabwo ibyo bintu abanyarwanda burya bari babisobanukiwe nanjye kera ntabwo nari mbizi rero njye nabonye ingotanye so 97 ishimuta urabona 97 maze kubona intera hamwe ariko ntabizi ibyari byo kuko nabonye banyuze iwacu bavuga ngo bagiye kwica abantu bo mukabyaza batutsi bo mukabyaza nyuma tubungira muri kongo ntitwatinda duhita tugaruka niba ari kuduha amazi yo n'ukwezi tugeze mu rugo za 97 noneho njye mbasha kubona inkotanyi maze no kwisumburaho urabona n'ihunga ryari risigiye ubundi bwenge nubwo nari umwana noneho nza kubona inkotanyi ibyo inkotanyi nazibonye mu buryo bwinshi kuko nari ntangiye gukura bikanagiraho n'ingaruka zikomeye nazibonye zishimuta nzibona ziziritse abantu b'abasore amaboko zikazirikira inyuma umuntu bakamuzirikira amaboko ku buryo tuno tuntu tw'inyuma inkokora zihura bakamugendesha urugendo benshi bagasaduka agatuza so rero ishimuta tugaruze kuri umunsi wo gushimuta ishimuta rya mbere naribonye muri icyo gihe 97 kuko ubona ari umwana w'imyaka 7 sinashoboye kubikurura ngo menye ibyo ari byo ariko hari ku mugoroba umwe ngewe w'ishuri inyana ibintu murambivuga n'ishuri inyana ari nimugoroba noneho hari abagabo babiri umwe yitwaga Tregare undi yitwaga Manirahari bari abapantekote nari pasitori mu bapantekote iwacu noneho bari basa n'abari bava ku rusengero barimo binjira mu mugenderano iwabo noneho ikomvu ya gisirikare imanuka ibahagarara ku ruhande mbona babinjijemo barabatwara sinashoboye kwisobanurira icyo gihe ariko uko nakuze ntangiye gukura n'abantu babivuga ngo barabuze njye ko nari umuntu wababonye babashyira muri ya modoka noneho nyuma naje kubona ukuntu abagore baba barabapfakazi mpita nisobanurira ishimuta ntabwo byagarukiye aho nabonye inkuru nyinshi tujya nk'abantu bari baturanye natangiye gushibara se bwana Pascal reka nkubaze ndumva wari umaze kumenya kenge nk'uko ubivuga abo bantu iyo modoka yari ije yakumvuye y'inkotanyi yaba yari izi uvutse ko hari mu mugoroba sinzi niba wari wakabwibwi ku buryo umuntu atamenya neza amasura y'abantu ariko abo bantu wabonaga ko abantu bari muri iyo modoka bari basanzwe babazi cyangwa nuko bahuye nayo ku muhanda gusa wabonaga basa naho babitumye aribo bari baje gutwara cyangwa se babonye babashyize mu modoka gusa nko kwishimisha oya hari iwacu ukuntu byari biteye ntabwo byari bisaba ngo umuntu arakuzi cyangwa ntabwo akuzi kuba wari umusore ubundi 97 ubwishingi bw'inkotanyi ntabwo bwatangiye ngo abantu baze bica ikivunge batangiye bareba abagabo bagifite imbaraga n'abasore batoya abana b'ingimbi aho ngaho kugenda mu muhanda mangamanga agenda gatoya bahitaga bamuyora byabaye ku bantu benshi nuko badafite uruvugiro wenda bamwe batazarura nuko babivuga ariko byabaye ku bantu benshi ntabwo bari babazi byari bihagije kuko si n'uwo gusa na papa umbyara n'ubu uva bamushimuse n'icyo gihe muri icyo gihe nayo bigeze kumushimuta amushimutiye ahantu bita ku cyapa yagiye kurangura baramushimuta gusa ikomvu irazira muyora ariko so ntabwo byaba ngo barakuzi guhura gusa ntabwo niba kuko bahura ku rusengero ni komvu igenda ibanyuraho gusa yigendera nta mupango warimo byari bihagije gusa ko babona bakabona ko abo batishimiye bakabajyana ni benshi ari nk'umukecuru nzi bashimusa abakungu be 10 ngize amahirwe urwo rugero rwawe rusa n'ushushanya ibyo nari navuze mu kanya
ari igihe umuntu avuga kuri radio umuntu ari kuvuga gutya ategura ikiganiro hakaba igihe uvuga uti esa aho ari amagambo sinshitswe aho sinemeje ibintu ndashobora kugaragaza kwerekana mukanya rero mbere yuko nkwinjira muri studio bwana Mani Bakiza navugaga nti icyo kintu cyo gushimuta no kuburiza abantu irengero na FPR gisa naho cyabaye kiri mu maraso yayo ntabwo igomba kugira impamvu zo gushimuta abantu cyangwa kubaburiza irengero ntabwo igomba biri mu maraso biri muri yo usa naho washyiramo ikimenyetso cyabingana leta za mbere ntabwo zabikoraga ntabyo nabonye kandi nari mukuru ariko FPR ije ikinjira ku butaka bw'u Rwanda iyo bintu biratangira ku buryo umuntu yashyiramo ikimenyetso cyabingana ukavuga uti FPR no gushimuta no kuburiza abantu irengero ntabwo igombere ko babakoze ibyaha yo ni ibyayo mbese niko yitwa FPR yitwa kuburiza abantu irengero no kubica icyo kintu izo ngero utanze birashimishije kubera ko ndavugaga nti none naba navuze ibintu ndashobora kubonera ibimenyetso ndashobora gutangira ibimenyetso ariko usibye ko nanjye nzingero nyinshi bwana Pascal Manirakiza reka tuvugiye ku muryango wawe kuko warutangiye ubivuga utababyeyi bawe umubyeyi wawe papa wawe nawe byamubayeho kenshi nibyo koko nanjye byambayeho bagiye bamburiza irengero kenshi ngewe nubwo ndi ubu ngubu nicaye ku ntebe y'umunyamakuru wowe wicaye ku ntebe y'umutumirwa ariko nanjye hari ibyo nzi ni uko ngira ngo umutumirwa bari we ubyivugira ubivuga ibyo bintu rero FPR yagiye ntawe ushimuta rimwe bisa naho mbese ni ikintu kigoye cyane abana batabonye FPR bari kuvugira mu mahanga rimwe na rimwe bizaba bigora kubasobanurira FPR kuki ishimuta abantu ibajyana hehe ese hari impamvu yihariye bwana Pascal ibyo byose impamvu igomba kubihari kuki iyo kamere iri muri FPR bwana Manirakiza Pascal wowe utekereza ko iyo kamere yayizanyemo kubera iki iyo kamere iri muri FPR no kubera iki nyakubwa umunyamakuru simpunga ana ntari buze kwemerana nawe hano buze ngo FPR yashimuta gusa ntabwo FPR ishimuta gusa aha ndashaka abanyarwanda babyumve neza ntabirabye bya 1978 n'ibindi bihe biza bigenda biza kirage yashimutaga abantu ntabwo yashimutaga abantu bose yashimutaga bari abantu bahari yabashimutaga gusa kubera ko bari abahutu nicyo baziraga yabashimutaga gusa ko bari abahutu ugiye kureba mu mateka ni abantu benshi bashimuswe muri turiya turere tw'amajyaruguru n'uburengerazuba imodoka yaturukaga i Gisenyi yagiraga i Kigali irimo ubusa abantu bose bagiye bahura bava muri za bariyeri bagashimuta umuntu wari wageraga mu Ruhengeri ho mu giza 1998 yabonaga imirongo y'abantu baje mu isoko umurongo ukabuturuka nko ku isoko ryo muri kariyeri ukagera Yawunde abo bantu bageraga saa 12 saa moya bakagenda abo bantu bafataga gusa kubera ko ari abahutu nicyo gusa baziraga mu by'ukuri gushimuta nuko byagendaga ntabwo bapfa gushimuta gusa babashimutaga kubera ko bari abahutu bari bafite nko mu Mutara babikoze bafite porogaramu bitaga punguza ni punguza y'abahutu rero kugira ngo wice abantu burya ugomba FPR hari abantu bategereza ko ari abaswa ntabwo ari abaswa bashaka gukuramo abantu bafite imbaraga nko mu biriya bice by'iwacu ugiye kureba bicaga systematically barabanzaga bakareba bakavuga bati ni urugero simpunga ni umunyamakuru ashobora kuvugira abandi ni simpunga baheragaho bakareba ngo wenda ni urugero Pascal ni veterineri ashobora kuvura amatungo y'abaturage ni Pascal bakurikizagaho bakareba runaka fisi cyangwa se bakareba runaka ni mwarimu runaka bakica gutyo systematically so baje kwikiburya ibivunge nyuma muri rusange ni ukuvuga yuko baheraga mbere na mbere ku muhutu hanyuma bagakurikizaho indi kondisiyo nyine indi mpamvu ya kabiri uri umuhutu wize cyangwa se uri umuhutu ushobora gutanga ubuhamya ku byaha bakora no kugerageza kwigumura icyo nduva ari icya kabiri noneho nyuma yaho rero bakica rubanda ndumva ariko ubidusobanuriye ariko rero bwana Manirakiza hari abantu byanze bikunze nawe nk'uko ubisoma ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu biganiro ku maradiyo bavuga bati ntabwo ari abahutu gusa
FPR yicaga isimuta ubungubu nkuko tubizi muri cyane cyane muri iminsi ya nyuma noneho yadukiye no batutsi no bacika cumu nkuko Mademoiselle Diane Shima Rwigara yanabyanditse ibashimuta bacika cumu no kuvuga aba batutsi nabo yabagezemo ibyo rero nkabagira ngo ese byageze aho ngo bihindura isura ese byahinduye isura ryari bwana Pascal Manirakiza ibyo bintu abantu bagomba kubyubaka bisobanukirwa neza hari abahutu gusa bazi umuhutu gusa umuhutu ashobora kuzira gusa kubera ko ari umunyabwenge uyu munsi niyo yaba atari muri politiki kuko iyo ugiye kureba ugasanga gutena imbere ubundi ko abantu b'abahutu muri iki gihe byo birahagije kugira ngo bihinduke icyaha wowe ugize akazi keza ukaba successful uri umuhutu ubundi ibyo ni icyaha iho aho ushobora kugira risiki yo kubagabwaho ibitero ariko abatutsi bapfa bate ugiye kureba abatutsi bagiye bishwa FPR rwose yarabisha abatutsi ugiye kureba abatutsi uburyo bishwa usanga bishwa ugasanga ni nk'aba asiyeri kabera ugasanga ni nk'aba rwigara ugasanga ni abantu bagizeho bahurira na sisiteme nubwo ariko abahutu bo bafite uwabo mwihariko kuko byo no kuba uzakunda kubona nk'umuntu yica ari ahangaha ari umuhutu utanazwi n'urugero ndari muri Uganda abayisa successful wenda aracuruje gusa ariko ubwabyo bikaba icyaha ukumva bamuhimbira icyaha n'urugero bagamuhimbira icyaha kujya mu gihe ko genocide kandi ugasanga mu by'ukuri nta hantu wera ahuye na sisiteme ariko abatutsi bo abatutsi bari mu abatutsi ba FPR irashaka kugira kubagira abacakara ariko babacakara bo mu nzu uwemeye kuba umucakara ntacyaba ariko abahutu no kuba umucakara burya biragoye ubu ngubu ntibishoboka naho ngaho bitandukaniye murakoze bwana Pascal Manirakiza iyo babashimuse bakabajyana akenshi bihungabanya imiryango yabo bwana Manirakiza Pascal wagize igihe twakumvikanye utabariza umuryango wawe ejo wundi mu gihe umubyeyi wawe ndetse na muramu wawe babatwaraga bihungabanya umuryango ese watubwira muri make umuryango nyarwanda uhereye ku muryango wawe ingaruka zibaho kuko umuryango wabibumbye mu gushyiraho itariki kugira ngo abantu bajye bagaruka kuri ibi byaha byo gushimuta no kubuza irengero cyane cyane bavugaga n'ingaruka zibaho ku miryango y'abashimuswe baba bageze igihe bakaboneka kuko hari ababoneka kubw'amahirwe ariko hari n'abagenda bakicwa niko nibaza ntibongere kubonerwa irengero ariko ingaruka ziba nyinshi bwana Pascal Manirakiza urakoze cyane ingaruka burya ingaruka zo usanga ahubwo zirutano ingaruka ntekereza nkurikije experience mfite ingaruka ziba ziraba ugasanga ahubwo zirushibukana urupfu rwishe b'abantu uko zo ziraramba abantu bakanazihererekana noneho bazihekana bazihererekana mu buryo buri psychologique psychologically noneho na physical no ku buryo bw'umubiri noneho n'ubwa roho cyangwa se bwa wa muntu w'imbere bakaba bashobora kubihererekana n'ibihumbi imyaka ibihumbi n'urugero wenda kandi ntabwo urugero gato mu muryango wanjye kuko burya njya guteza uburezi gutera uburezi abanza mwabo gushimuta ndakubwira ngo bashimuse papa umbyara bamushimuta muri ibyo bihe bya 1977 yari umucuruzi usanzwe wa batoya noneho bamushimutira ahantu bita ku cyapa bamujya kumufungira ahantu bari kuri yitwa kuri komine Mukingo agumamo ariko twari twarabanye igihe yari yarabanye twebwe nta cyo tugiye tugirana n'abandi bantu twari twarabanye bamwe bari muri sisiteme bagerageza kumurwanaho abashoboraga kumvwa ntibamwica muri icyo gihe kamwe abantu bari bafungiye ahantu yari afungiye abantu ahantu yari afungiye kuvamo abafungiraga hari amudushu muri za kasho burya benshi bose barapfaga kubera ko yamusimbije ariko ingaruka ya mbere aho isi ba mama yari yarahunze yarahungiye kwa nyogokuru umubyara bo bari bafitaga umutekano noneho akabura kuntajya kumureba akabura kuntajya kureba papa afata icyemezo cyo kujya mu rugo kubera ko yari afite abana batoya yari abye abana b'impanga yari ahetse umugongo yari afite n'umwana w'inshuke nabyo zivuga ngo yabyaranye intarikana yari afite abana b'inshuke
ubwo bashiki banje bari bahetse babiri nawe ahetse n'undi mwana muto wankurikiraga umuhungu bafata icyemezo cyo kujya mu rugo barara mu rugo baravuga ngo reka ngende gikorera mu rugo nzabure kuntu njyayo kumusura umunsi yavuye kwa nyokuru nka saa cyenda umunsi yageze arara mu rugo iryo joro araye mu rugo bamwishe mu gitondo saa kumi na bashiki banje ubu urumva iyo ni ingaruka ya mbere ahisemo kubera kushimuta papa iyo ni ingaruka ya mbere hari kuwa kane ku itariki ya karindwi muramu wanjye Claude yari afite mushiki wanjye mukuru niho bari bafite umwana umwe yaravuze ati ibyo rero byose ndagira he bazamwica ni papa bazamwica reka ngende we yari mwarimu yishingiriza ko ari mwarimu n'abantu yari aziranye nabo reka njye kumureba kuri komine njya niba kuririmo ibyo kurya mushiriremo agapapuro mwarimu umaze kumenya yuko ari afungiye kuri komine twari tubizi twari dufite abantu bari muri sisiteme b'abatutsi nta nubwo mbatsinda simbavuga amazina ariko bari abatutsi bo barashoboraga kumva burya nta niyo mpamvu nyine abantu bose burya umubabare ari mubi ntabwo agira ubwoko n'umwiza ntabwo agira so noneho ndagenda noneho sore aragenda afata agapapuro ibirya mwiba kuri ashiramo agapapuro aragenda abihereza papa kuko arabibona ko umuryango wapfuye we yagendaga avuga ati napfa azagenda azi ko umuryango we bawurimbuye nawe icyo gihe amaze kumuhereza ibyo kurya ntabwo tugize tubona irengero rye iyo ni ingaruka ya kabiri umuryango urumva wavete ubwo kuba waramushimuse yapfuye umuryango wanjye na muramu wanjye agira turoma yumva afite inshingano zo kwiyahura ngo ajye kumureba umusaza mubwire ibyabaye urumva aho ntabwo hateye kabiri ni marume yari ashinzwe yari diregiteri w'ikigo cy'amashuri bya hantu bita kurekure diregiteri dogatovu abahize barahazi ikiganiro niyo mpamvu ibyo tuvuga dutanga n'ibimenyetso n'abantu bazwi yari ashinzwe uburezi yari ashinzwe yari diregiteri w'amashuri ku kigo cya ekure diregiteri ya gatovu ubu ni muri nyabihu cyangwa byahoze ari muri nkuri ubu ngubu byahoze ari muri nkuri kera yagize reaction hari mu nama yabereye nyabihu hahoze muri kuri kuri komine nkuri hari abasirikare hari na Rucagu uyu nguyu wumva Boniface arahaguruka mu nama harimo n'abasirikare aravuga ati uyusune n'abaturage bari aho ngaho aravuga ati icyo koze abasirikare b'inkotanyi barimo barica abantu kandi barabica gusa kubera ko hari abahutu barica abagore n'abana nta kintu bazira noneho icyo gihe bahise bakora inama niyo makuru mfite Rucagu kandi niwe yatanze nyuma yaho baragenda bajya mu nama bamusaba Rucagu baramubwira ngo nemeye yitwaga nemeye Mose ngo nemeye ngusaba imbabazi aravuga ati ntacyo nsabira imbabazi kuko abantu bapfa bagwa ku misozi nawe Rucagu urabizi ko abantu bicwa n'inkotanyi kandi bagapfa kubera ko ari abahutu ntabwo yamaze ibyumweru bibiri baramuhamagaye Kigali mu nama we n'imodoka n'umushoferi ntabwo twababonye iyo ni ingaruka ya kane urumva ni mu muryango wanjye gusa urumva yari umusore wari umukiva kwiga mu Burusiya niho yari agifite umugeni nta n'umwana yasize urumva iyo kawe yahise iba muri uwo muryango ubwo ntabwo nshizemo abapfuye nyuma barimo basogokuru bapfuye babyara banjye kuko sinshobora kubara ni benshi cyane urumva iyo kawo yonyine urumva ibyo bintu tubana nabyo mu muryango wacu na n'ubu biracyadukurikirana kandi umwana wanjye n'umwuzukuru uzagomba kumukurikirana kuko ni inevitable ni ibintu byaduhungabanije ku rwego udashobora kwibaza none se ko nakubwiye wa muryango nakubwiye wa Manira hari n'abansanzimana bari bafite na mukuru wabo witwaga Nsabimana bari baturanye aho ngaho kwa mukecuru Madrena bamukikije na Nsabimana baramushimuse yakora kuri sitasiyo ntiyagarutse basigara abapfakazi batatu ubwo uribaza uwo muryango ukuntu umeze wasigaranye abana nta mwana bari bafite wari ufite imyaka 20 muri bo umwana mukuru uribaza ko afite nka 12 muri abo ngaho buzu kuri uwo mukecuru urumva wari ufite abana benshi afite bane ubu urumva iyo kawa yabaye muri uwo muryango uwo muryango uzatera imbere utudafite umuntu ureberaho ya birumvikana ko bica igikuba mu muryango bigatuma ndetse imyitwarire y'abantu ihinduka n'abasigaye kuko babatekereza yuko ababo
bapfuye ababo bamwe bashimuswe cyangwa se bafungiye hanaha babaho bazi babaho batazi birumvikana ko nabasigaye imyitwarire yabo ihinduka uburyo bwabo bwo kubaho burahinduka ndetse iyo myitwarire ikaba yatuma bajya mu kaga babyashyira ubuzima bwabo mu kaga ikindi kandi nkuko bivuze neza ngira ngo nshimangire binumvikane neza nuko bijye mu masekuruza iyo abana nk'abo ngabo basigaranye ako kantu ku mutima cyane cyane ko biba byarakozwe n'abantu bafite isura y'ubutegetsi bafite igihagararo cy'abantu bagombye kuba aribo babarengi bakabarengeye murumva yuko mu mitima y'abo bana hazasigaramo igisebe kizarushya ukomorwa no gukira ku buryo byo bavuga by'ubumwe no kwiyunga hari ibintu bizajya bigora kugira ngo abantu babirenge Pascal Imana yakiza iyo radio urumuri kwifuje wowe n'umuryango wawe kwihanganira ije bintu byabubayemo ni kintu ugize ubutwari bwo gutangaho ubuhamya tukaba tugira ngo nabandi bose mbonereho mbwire nabandi bose bafite ibikomere nk'ibyo ngibyo bafite imiryango nayo yahuye n'ibazo nk'ibyo uyu munsi ko radio urumuri ibazirikana kuri uyu munsi nyine mpuzamahanga wahariwe kwibuka no kuzirikana abantu baburiwe irengero ndetse n'ubu ngubu batarabona bataraboneka cyangwa se bazwi ko banapfuye nkabagira ngo Pascal Imana yakiza tuganire ku bintu iyo umuryango nk'uyu nk'uwawe nk'uwanjye nk'uwabandi ko turi abanyarwanda turi benshi iyo bintu byabayeho izo ngaruka za kera iyo zishingiye ku bantu bari ku butegetsi kandi tukabona nyuma y'imyaka 29 aho kugira ngo bigabanuke bigenda byiyongera ese twizere igihugu kihe twizere abana bacu kubazamuye mu Rwanda ruhe abuzukuru bacu kubazaba mu Rwanda ruhe wigeze kubikomozaho ariko ndagira ngo twibande kuri iyo sura y'ubutegetsi buba bwaragize abantu ibihamuke imiryango bikayicamo igikuba nk'icyo ngicyo ku buryo mbese imiryango yishishanya ku buryo kuzongera kuyihuza bizabera ibibazo kandi bishingiye cyane cyane ku butegetsi ku nzego z'ubutegetsi ni ikintu gikomeye twagombye kwibazaho ku butegetsi nk'ubwo ngubwo kuko aba aribwo nyirabayazana ese hari izindi mpamvu usibye ubutegetsi uburyo bwabo bwo gutegeka uburyo bwa FPR bwo gutegeka ubona hari izindi mpamvu zishobora kuba zaratumye ibintu nk'ibyo ngibyo bibaho cyangwa se nigeze kuvuga yuko ubutegetsi bwabanjije FPR butabikoraga ibyo ni ibintu nge nabonye uwaba yarayibonye birashoboka wenda ko ahantu hariya umuntu umwe ariko ntabwo ari ibintu byakorwaga ku kigero nk'icyo FPR bikora ubu ngubu ibyo bintu biteye inkeke kubona ubutegetsi buriho bukamara imyaka 29 bukora ibikorwa nk'ibyo kandi bigenda byiyongera bwana Manirakiza Pascal urakoze nyakubahwa Simpunga muri rusange kugira ngo nsobanure iki kibazo kuba hari izindi mpamvu byasaba umwanya mwinshi ariko reka ngerageze kurizima mu by'ukuri FPR ubundi na nyuma yaho ntugire ngo nagumye kuyifata nka FPR kuko naje gukura ntangira gusobanukirwa ibibazo byabaye kuri Afurika n'impamvu Afurika iriho imeze uko imeze impamvu u Rwanda rumeze uko rumeze ni ikibazo kirekire kirenze FPR n'abanyarwanda ubwabo hari impamvu nitangiye mpatsa ibihugu kuko FPR ntabwo ibaho burya nka FPR FPR burya nubwo itwicikana ducakaza ariko na FPR ubwayo ni umucakara buriya ugiye kureba nyuma y'ubwigenge muri 60 undi nawe wari ukiri muto cyangwa ntihari wanakavutse za 60 ibihugu bibona independence byari bifite abayobozi bafite icyerekezo ubona gihamye nka Kwame Nkrumah ba Patrice Lumumba ba Ntamudazikiwe muri Nigeria bariya ba Sekou Touré abayobozi bari abanyerere bari abakawunda bari abamashere bari abayobozi ubona ko bafite vision bari bararenze ibyo bintu by'amoko ugiye kureba muri politike zabo barebaga kure cyane muri politike ihambaye cyane nyuma yaho haje icyo bise icyo Kwame Nkrumah yise new colonialism ubukoloni bushya ubukoloni bwaje bukanyurira mu birabura ubwabo bagafata gurupe imwe y'abirabura
bakayikoresha mu gukoloniza abandi birabura bagenzi be nayo cyabaye burya ku Rwanda iyo ugiye kureba abantu bishe Patrice Lumumba bagashiraho mu buto usanga ari nabo bashizeho Bokassa muri Central Africa usanga ari nabo bahiritse Kwame Nkrumah muri Ghana bashiraho Kofi usanga ari nabo bahiritse uyu muvandimwe hariya muri Burkina Faso bagashiraho ko abantu za Sankara bagashiraho Compaoré usanga rero bakoreye coup d'état bote bagashiraho Diamine buriya abagabo babazi gukarikira neza bakareba neza umugabo bazakoresha uko ameze uko ateye ni uko bamushaka bakazana abahanga babo mu mitekerereze bakamwiga bakabona kumuha ubutegetsi impamvu yindi tera uburyo ibintu biba ku Rwanda ni impamvu mpatsa ibihugu ura FPR ntabwo yaje mu Rwanda kubera impanuka FPR yaje nk'abayaje kagambura amamufashe nk'umuntu bari bazi neza ko bazamukoresha gukontrola abanyarwanda bakamufasha akabafasha gukontrola akarere kose bakabona ibintu bashaka kubona ibintu abantu bagomba kubisobanukirwa ni nabo bazanamenya n'urugamba bakwiye kurwana urwariro kuko hari abantu benshi numva bitiranya uru rugamba bakarwitiranya n'urugamba hututsi aho nta handu bihuriye ni ibintu bibiri bitagira handu bihuriye uru rugamba rurenza abatutsi ubwabo kuko bituma n'abantu bibeshya ngo abazungu bakunda abatutsi ibintu bibaho ntabwo abazungu bazi gutandukanya abatutsi n'abahutu ibi ni ibyanyu umuzungu ntabwo bazi gutandukanya umuntu wo muri Central Africa n'umuntu wo muri Eritrea mwese muba muri abirabura imbere ye ariko FPR nk'uko wabivuze yaje yica abahutu yes yaje bica nyine mwese ugira ngo ni umwihariko ku Rwanda ntabwo ari umwihariko ku Rwanda bari babizi nyine none se ugira ngo kwica abahutu ni inyungu z'abatutsi se ntabwo ari izabo yaje yica abahutu kubera ko arega abaturanya abantu b'ibigoryi muri mwe baraza bakareba mu muryango bagashaka umuntu w'ikigoryi umuntu bazakoresha nk'uko bakabanza bakamwiga neza kugira ngo aze gusenya bakamwohereza gusenya FPR yaje ari FPR turutse ishyanga impamvu ngo gushima tuvuga bitabaga mbere sisiteme zari ebyiri zitandukanye sisiteme ya Habyarimana yari sisiteme ishingiye kuri rubanda no kuri la popularite sisiteme ya Kagame mbishyize mu gifaransa yari contre la population sisiteme ya Kagame ni contre la population ni sisiteme ibaho kubera ko ifite ingufu gusa Habyarimana ntabwo byamusabaga ko yiba amatora byari bihagije gusa ngo ajye ngo yamaze atsinde nubwo bitamusabaga kwiba uko sisiteme siyo ngiye gusobanura yari ifite ububi bwayo n'ibyiza byayo ariko Habyarimana ntiyarakeneye ngo kwiba amatora ujya na n'ubu wamugarura ntiyakenera kwiba amatora wamutora abanyarwanda ariko sisiteme ya FPR ni contre la population iyo umuntu aje mu bihugu bya Afurika uzasanga ibihugu by'abanyaburayi na Amerika bikunda gushashariza ngo na minorite uzubyumva bakunda kubikoresha no kubanyamurenge iyo ugisubira inyuma amateka abanyamurenge nta bibazo bagize biruta iby'abandi bakongomani ibibazo byabaga muri Congo byasangiraga n'amoko y'abakongomani ariko kugira ngo umuntu aze iyo tufu na FPR yabikoresha ijya gutera Congo ngo abanyamurenge hari abandi bantu amoko yose yasanzwe afite ibibazo abanyamurenge babaye muri Congo kera iyo la minorite nabo bayikoresha nko mu Rwanda bashaka kugira ngo bafate u Rwanda ku ngufu kuko la minorite ntishobora kubaho idafite abo bantu bambatse ibihugu bayikomeyeho bayivugira mu itangazamakuru bayisapotinga muri Security Council bayigurisha intwaro kuko abaturage bo nta bibi bifite rero iyo mbaraga yindi ituma ibi biba niyo mbaraga mpatse ibihugu nibyo nkurikije uko dusobanuriye kandi nemeranya nawe koko no kuvuga ko abo ba Patrice Emery Lumumba ba Kwame Nkrumah n'abandi bari abo bose babohoje Afrika ibihugu byabo nibura no kuvuga ko bo bakoreraga inyungu z'abaturage babo b'ibihugu byabo bose ndetse hakaba n'igihe barenza ibihugu byabo bagakorera inyungu z'abaturage b'abanyafurika babirabura b'abanyafurika bose naho FPR n'abandi bakora nkabo nk'uko ubisobanuriye bo nta nyungu z'abaturage b'ibihugu byabo baharanira icyo baharanira ni inyungu z'abamatsi ibihugu baba bahaye ubutegetsi badakwiye ni uko nyine FPR itica gusaba hutu
igera gutya kubera kugira ngo ikorere bamatsi bihugu ikaza kugira kurangiza ikica abatutsi cyangwa se nabo ikaburiza irengero icyo ni kimenyetso simusiga cyuko ibyo usobanuye ari byo Pascal Imana yakiza akabazo gato iyo FPL ibeshya abanyarwanda ngo ibarindiye umutekano icyo kinyoma tukaba tuzi yuko nyine ifata abantu ikabajyana ntawongera kubaca iryera noneho imiryango yabo yibaza iti ese abantu bacu bari hehe FPL iti ntago mpazi nta muntu numwe irakorera nketi ngo igaragaze ibyo anketi yatanze ese ibyo bintu uwo mutekano icunga umuntu yakwibaza uwo ari wo icunga umutekano ki icunga umutekano w'abandi mu gihe ikerekana aho abo bantu baburi rwirengero bagiye wowe ukeka yuko abo bantu ari koko izo nzego koko ari z'umutekano bwana Pascal mu by'ukuri urakoze cyane kuzamura iki kintu abantu babyumve ntabwo FPL imesha abanyarwanda ahubwo nka kwa kundi vode yavuze abanyarwanda babese FPL ko bayikunda nayo ibahisha kwibanga nabo bakayibesha ko bayikunda abanyarwanda nuko bateye nuko bameze ariko ibintu FPL igituma abanyarwanda bameze gutya bateye suko batazi FPL barayizi neza ariko iki kintu impamvu abanyarwanda bitwara batya njye mbifatira ku bintu bibiri icya mbere ni iterabwoba FPL ikoresha FPL umugirica icya kabiri ni abanyarwanda batigishijwe ku rwego ruhagije hagati abahutu n'abatutsi iterabwoba rero riragenda nka gutya urabona n'urugero kandi ubu ngubu nakabaye ntanga ikiganiro aho nakabaye ngitanga niba nza gutanga ikiganiro nshobora kuzagaruka nkubwira ngo hari undi muntu wo mu muryango wanjye bishe ariko impamvu mbikora ni uko namaze gusobanukirwa neza ko njyewe n'umuryango wanjye inyungu mparanira ziruta njyewe n'umuryango wanjye twebweho naho twabitamo nta kintu uba bivuze kuko igikuru burya ni rubanda twebweho n'ubundi dusanzwe tuzapfa igikuru ni rubanda niyo izahoraho iteka impamvu uri hano nawe hari ibintu byinshi byawe bipfa kubera ko wasobanukiwe abanyarwanda rero gutya bose si urwego bariho FPL iryo terabwoba irarikoresha n'urugero urabona nka Rwigara kumwica buriya byari kwari ugutanga isomo hari abantu benshi bapfuye kwa nka Rwigara bapfa bafite abana bari no hanze batari no mu gihugu sirvupure ariko ntabwo bose bashoboye guhaguruka ngo babe nka Anne cyangwa se mama wabo ariko babishoboye ibyo rero nibyo terabwoba rituma nyine bigenda gutya ariko abanyarwanda suko baba batabizi nawe utekereza ko hari abantu benshi nzi bagiye batwarirwa imiryango bicirwa imiryango ariko basubira inyuma bakajya gukeza FPL bakanagukabona bajya kubyina ukibaza utari ko bari kubyinisha amaguru so rero ni iki terabwoba rikora ikindi ni ikintu bita urya ni byiza ko mwakoze n'iyi radiyo ikintu bita education burya uburezi ni ikintu gikomeye niyo mpamvu FPL yagiye ikabuca umutwe n'amaguru burya uburezi ni ikintu gikomeye kuko iyo umuntu abaye yize mu ndimi z'amahanga baravuga ngo ari unfit to be a slave ntabwo baba bishoboka kuba umucakara w'ikintu icyo ari cyo cyose bwaba ari ubuzima bwe bwite ntabwo aba umucakara kubera amafaranga ntabwo umucakara nka biriya bya bamporiki ntabwo aba umucakara nk'ibi bya banduhungirehe ntabwo aba umucakara nk'ibi bya batomu ntibishoboka rero ibi bintu iterabwoba na misi education cyangwa se kwigishwa nabi kw'abantu nibyo bituma FPL ivuga ngo umutekano abantu bakikiriza ariko abantu bazi ko udahari hariga abantu uburyo barashe umuntu ku manywa haba hari abantu kandi burya abanyarwanda baragenda bakabesha bakaryana n'inzara ngo bababonye se bakabivuga nyine niyo mpamvu nyine wese utekereza ko niyo mpamvu nyine FPL yashyizeho maneko ugasanga maneko iva hejuru muri perezidanse ikagera mu rugo rw'umuntu kubera se iki bazi ko ku sisiteme iri kontra la population bazi ko umuturage abona none se urabona duturanye gutya ndakubwira ngo njye wiceho ndakubwira ngo ubu ndi kukubwira abantu twari duturanye nta muntu ngiye bigeze nyicaza ngo ambwire ngo uzavuge ibi ntabwo imiryango yawe mvugana nayo ariko ndabikubwira abanyarwanda rero babazi babazi ibyabaye ntacyo aba kidasanzwe FPL ibategekesha ibintu bibiri ni iterabwoba na misi education ihambaye kuko hari umuhanga wigeze kwandika igitabo bita The Mis Education of the Negro ni
yitwa Katajiuson yacyanditse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu na gatatu yibaza impamvu abirabura babaye abacakara noneho na nyuma y'ubucakara twakwita ngo babonye ngo babonye ngo ubwisanzure bwo kuba bakwikorera ibintu bikomeye bakishora mu biyobyabwenge abandi bakishora mu byaha bitashobokaga abandi ukabona nta cyerekezo bafite kandi bagakwiye kuba bari bavuye mu bucakara bazi neza icyo bakagomba kubyaza umusaruro ayo mahirwe bari babonye ariko we yarabivuze ngo ngereranyije ngo iyo ukontorora imitekerereze y'umuntu ntabwo ugomba kwibaza ibintu azakora cyangwa se n'ibinini byo azavamo cyangwa ngo ntabwo ukeneye kumubwira ngo nyura mu rugi rw'imbere ari bwiza akarunyuramo kubera ko wowe uzi imitekerereze ye na FPR rero burya izi imitekerereze y'abanyarwanda izi imitekerereze yarayikontoroye niyo mpamvu ubona uburezi bakubwira ngo umwana afite diporoma atazi gusoma no kwandika what is it mean bisobanuye iki ibyo bisobanuye nyine abo bantu FPR ishaka kurema izabwira ko ifite umutekano bazi ko ntawo bakikiriza kubera ko babaye miseducated ntibazi icyo ubwisanzure ari cyo bazi neza ko ubwo ngubwo ariko bigomba kugenda birya bintu mbese ikora byose biba byarigiwe nko muri laboratoire biba ari ibintu yapanze kugira ngo iheze abantu mu bucakara bwana Pascal Manirakiza reka ariko tuvuga FPR reka ubikomoje buke uti zamaneko cyangwa se n'izo nzego na oda zituruka muri presidence bikagenda bikagira mu baturage bo hasi abo bantu baburirwa irengero hari igihe umuntu yibaza ese president ko ari we na mukuru w'ishyaka rya FPR akaba ari we tubona asa wahagaritse inzego zindi z'ubutegetsi ndashaka kuvuga nk'ubushinga amategeko ubutabera biriya bintu byo kuburiza irengero abantu imiryango ikabashaka ikababura ikabashaka ntihabwe anketi zibakorwaho ariko ukagira utya ukumva perezida nko muri disikuru yagombaga kuvuga y'isaha ugasanga afashe iminota 45 muri iyo disikuru avuze ku muntu nka Rutagungira René uri muri Uganda mu gihugu kigendera ku mategeko ibyo ari byose kurusha u Rwanda umuntu igihugu cya Uganda cyemera ko ari mu butabera azahabwa ubutabera ari ugasanga perezida icyo kintu kimushishikaje kuvugira uwo muntu Rutagungira iminota 45 ku isaha ariko abantu mu Rwanda nk'umuryango wawe imiryango y'abantu batandukanye duhora tunyuzeho amajwi yabo hano batakamba bati twatse anketi yuko hakorwa iperereza kugira ngo tumenye abantu bacu aho barengeye nta gikorwa izo anketi zigera kuri perezida nk'uko nabivuze akontrola ibintu byose mu gihugu urebye kugeza ubwo amenya n'umuntu woroheje nka Rutagungira uri Uganda abari i Kigali ngira ngo nibo bamuri hafi nibo yagombye kumenya mbere ariko ugasanga bo ntabwo ashaka kugira ngo ntabwo aravuga ibyo bintu byo kuburizwa irengero mu Rwanda ntabwo ndigera numva perezida abishyira muri disikuru ye ntabwo ndigera numva abishyira mu bimushishikaje kandi muzi yuko yakiriye abana batoya avuga ikintu kimuri ku mutima ibyo bintu umuntu yavuga yuko bishingiye kuri perezida wa repubulika bwana Manirakiza Pascal urakoze abantu bagomba kumva ko ibintu nyine nk'uko wabivuze ngo ni ibintu biteguriwe muri laboratoire yes mbyemeranya nawe kandi njye mfite imaze kubona ibimenyetso bifatika so ibi bintu ntabwo nta kintu na kimwe kiba buriya kagama tukizi kandi abanyarwanda tujye dukurikira dukore na za analyse ntabwo ibintu bije ubu ibintu kagame kuba ari umuntu witwara kuriya ari umwicanyi kandi nuka yajya n'imbere y'abantu ukabona akavuga agaseka akanira akazakira victime si ibintu by'ubu ugiye gusoma nk'ibitabo bya Marara nk'igitabo cya Marara Behind the President Curtains ubona neza Kagame uramubona neza uri icyo yari ateye stricture ubone imitekerereze niva y'imitekerereze yose uyisanga muri kiriya gitabo ishobora kuguha no kongera kumenya n'ibindi byose akora uyu munsi ziriya raporo rero zimugeraho nta kintu na kimwe kitamugeraho ariko Kagame muri disikuru yavuga ngo arababaye kubera ko ngo bamucitse ngo abatumwa bamucitse ngo bakambuka umupaka akaba atabishe buryo uwo nguwo niwe perezida w'iki gihugu ntabwo Kagame wa cya gihe yigeze na rimwe ahinduka byose arabibona
Tati na chini atazi. Uwe itsekene nungufati utegeti. Kama ni habu santima. Uwe nyigire uga nda santima. Ukumbufte santima. Zoku uga ngo. Ariko nigute wena humu humu prezida. Atumva ngo umusaza runaka rafunze. Atamenya ngo humu gore runaka ya muri urengera sigabana. Uwe ufite ayumaranga mutima. Uwe ayumaranga mutima yawe. Nhabu kaya fite. Utsekene ye nungumanu utegeti. Ibindi byose ntabwo abizi nta raporo n'imwe Kagame abatazi y'ini system FPR sore nje mujye munyemerera nje mvuge inkotanyi kandi n'abantu babivuge ni inkotanyi hari inkotanyi si ni inkotanyi FPR wundi FPR tujye tuvuze FPR twanalize tugashiramo n'abangaba babamuriki turanalize tugashiramo abahutu n'abatutsi batoya no ku misozi ntabwo abantu babirimo izi ni inkotanyi FPR wundi ni kintu kiraho bagusa cyo gukoreramo kitwa ishyaka ariko hari inkota abantu bitwa inkotanyi bari mu gatsiko ba bandi badakina batagira imikino uva kuri zingizi zigira inkotanyi za inzigi zibona ntabwo ari inkotanyi abangaba ubona ngo bari muri FPR babona birwa nabo ubona burya babungana uburozi burya nabo ntabwo bazi umukino uriho ntabwo bari basobanukirwa neza ibintu ibyo ari byo n'abantu bashonje gusa bafata b'insoresore kubera ko bamuhaye menshi bamubwira bajya kwica Pascal akumva ko Pascal nta santima nyine niko sisiteme ngizi zifata abantu zikabahindura nk'uko kigihura bivuze inyamaswa zikunda amaraso ku buryo nta kintu badashobora gukora so rero izi sisiteme ituruka hejuru kwa Perezida Kagame maze ugiye kumbwira ko umuntu wahitinze Rwigara yamuhitinze Kagame atabizi uwa hari umuntu wagiye ngo yicaga sakure Kagame atabizi se ubu se ninde muntu wagiye akaraza se ndashobora Kagame atabizi ninde muntu se wishe basiyeri wumva Kagame atabizi ntabwo umuntu ashobora kubaho Kagame hari akantu k'agatsiko gafata ibintu kabikora kakabyoherereza abandi bantu ndakubwiza ukuri ugiye ukabaza na meya ukamubaza ibintu uko bigenda n'uko biba yahubwira ati njye mbona mbishira mu bikorwa ntabwo njye nabaye mu Rwanda igihe kirekire navuye mu Rwanda 2013 kera FPR nagize umwanya wo kwitegereza neza mbona neza kundikora wabaza na minisitiri yitwa minisitiri wicaye mu ntebe uzu akamaro kabona kugenda bakavuga ngo niba umuntu wo muri FPR wavanye mu bya bintu muri ka gatsiko k'inkotanyi akaza agasoma uzumva bose bavuga ngo nta kindi ndenzaho n'uri muri opposition nta kindi ndenzaho bikarangira nta kindi arengejeho bigatamba uko nguko ni nuko nguko n'ubwicanyi burya bugenda nta kintu na kimwe gishobora nta kintu na kimwe kibango ku Kagame ntabwo akizira ira systeme ntabwo igizwe n'abantu bane batanu afeta bubona impa ahantu FPR n'abantu basanzwe barimo gutora abatutsi bapinga cyangwa se bemeye guhunga bakabinyangamugayo batandukaniye ku bintu bibiri abantu babyumvira bashire mu mutwe hari agatsiko kitwa inkotanyi nyaza ari kuve kuri izi ngizi zibyigira noneho ako gatsiko niko gafite ibyemezo byose byari byo kwica byari byo kwiba byari byo kunyaga byari byo kwimura abantu noneho abandi bose ni abacakara bakaba abacakara batandukanye muri ibyo bice bibiri ibyo bice bibiri nabikuye kuri ntuzakurira Munyamerika Marco Mix yabyise ni abacakara babiri batandukanye umucakara wo mu rugo n'umucakara usanzwe wo mu murima Fred Nigro n'umucakara wo mu rugo bisanzwe Home Nigro abo bantu babiri batandukaniye he abo bitwa inkota abo bitwa ba muri FPR niyo bacakara wo mu rugo bicara ya master cyangwa se Kagame yabasigaje ikirahuri y'icya divayi akagisoma yabasigaje ibiryo akabirya kudufaranga bakamuhaho akabona hatuye umucakara wo hanze ni nka wa wundi nyine usanzwe uhanze nyine babaturage b'iwacu babandi bakora mu mirima babandi babambaye ibicocero babandi bakubitwa babandi bajya kuvoma babandi bajya kwaha ibishinge naho ngaho abantu babiri batandukaniye naho ubundi hari agatsiko kamwe k'inkotanyi gakora ibintu byose uko igikorwa cyaba kimeze kose njya nk'urugero 2012 nari ntuye mu Ruhengeri hari umuntu nzi wakoraga mu ruganda bakora urwagwa icyo gihe 2012-2013 aho ngaho haje kino kintu umunyango ni cyo kwihesha agaciro aho ngaho akagira agaciro uwo muntu yakoraga 2012 yari umwe maniste by'amanyarwanda bamukase 5,000 byo gushyira mu gaciro bosi y'uruganda kugira ngo bosi y'uruganda yabimukase ari we byari iteko ryavuye hejuru washobora gusanga name yatazi ibyo aribyo name yabakamukata igice cy'umushahara
cyangwa se bakawutwara wose. None se bwana Pascal Imana yakiza ko ibyo bintu nkuko ubivuze kandi bisanzwe bizwi bituruka kuri president akaba ari we ukontrola ibintu byose akaba yarubatse iriya system kuko ni system nkuko tubigaragaje organize ibyizwe muri laboratoire none kugira ngo abanyarwanda kuko isaha ndabureka nkubaza ikibazo cyanyuma kuko ndabona isaha wavuze ko ufite izindi nshingano igiye kugera nkubaza ikibazo cyanyuma abanyarwanda bazabihagarika bate kuko nkunze ko uzi cyane cyane uburyo ibintu byo kwibohora byagiye bikorwa za revolution ukuntu zagiye zikorwa zabo za Afrika zo muri Afrika n'izahandi abanyarwanda giye ko mbona banteye impungenge aho nkiyo hano kuri radio telefona umunyarwanda nkabwira nti ko nzi kufite ubuhamya kuri iki kintu cy'imiryango yawe yaburi birengero ushobora kugaragariza abantu ubuhamya kugira ngo nabo bakanguke bumve ko iki kibazo ari ikibazo cyo guhagurukirwa ari ikibazo gikomeye umuntu akavuga ngo reka da singiye kujya kuri ayo maradiyo reka da ntacyo navuga reka da mfite umuryango hari uvuga ngo mfite abana bakiri bato reka da ariko nkabona nkawe uraje urabikoze abo banyarwanda se urabona ari bo bazibohora iyo revolisi izakorwa ite na niyo kamere yacu abanyarwanda tubishyire muri rusange ese kwibohora ibyo bintu kuko bigomba kuzagira ikintu kibihagarika ibyo bintu bizakorwa bite niyo nature niyo kamere yacu y'abanyarwanda bwana Manirakiza Pascal urakoze reka icyambere kubwira igijoro cyambere buri kizaba kuri mwebwe abanyamakuru kuko burya mwebwe muri murabigisha burya nta kindi kintu kibohora abantu bakabohoka kandi burya iyi revolution ubona mu rugero wera nk'abantu bafashe intwaro cyangwa se abantu bagiye mu mihanda burya abantu barabanza bakabohoka mu buryo bw'imitekerereze bagakura ku buryo babashobora gukora impinduramatwara bigikura ikorwa n'abantu batekereje so rero umubarenguke mu ijambo ariko nk'iyo ubonye abo bantu usanga ari abantu bameze bari mu kigero cyanjye hari abantu bize bamwe bafite za PhD ubona nta kindi kintu wasobanura ngo urenzeho ariko ugasanga ibyo bintu bisa naho bari mu maraso biri muri kamere yabo ku buryo yego nk'uko bivuze twebwe dushyiraho akacu nka ya nyoni ivuga iti ngewe ngiye guciraho utwo nzanye mwebwe mwirukanye twebwe abanyamakuru dushyiraho kacu cyane cyane iyo tuvura abanyamakuru ba societe civile nyine bigiye mu nshingano zacu ariko iyi kamere usanga iri no mu bantu bize abantu bakomeye abantu bahugutse abantu bafite imirimo reba nka bariya mu Rwanda abo Kagame akoresha nta bantu ba ministre bafite za baba injiniyeri bafite kuki iyo kamere kuki tajyamo kukandura reka duhere mu ivumbikisho rya za revolution ubundi uvuze ko bihera kuko bacakaza abantu mu myigire ntibahugukirwe ntibagire capacité d'analyse kwisobanurira ibintu ariko gihembo n'abanyarwanda bafite ubushobozi bwo kwisobanurira ibintu nabo bajya muri ibyo bintu ku buryo bituma nsa n'uwiheba we waduha icyizere gute ko wenda urwo rumuri ako gashashi kazaturika abanyarwanda bakabishobora bwana Manirakiza Pascal ya uriya rero hari ikintu bashubitiranya ibintu byo kwiga ubumenyi ukamenya filozofi ukamenya imibare ukamenya n'iki ibyo ntabwo bishobora kurebura kwiga mvuga ni kwa burya kwiga kuzima ni kwa kundi kwa kwigugira ni ukagira njye nkunda kubyita agatima k'impinduramatwara ukagira ka gatima kumva ko udashobora kubaho simpunga atariho ugumva ko udashobora kurya runaka atariye ukumva kuresha na mugenzi wawe burya no mu mpindu y'amatwara uko zabaye ugiye kureba ntabwo akenshi zakozwe n'abantu bumva ngo barize ngo bafite za PhD oya ntabwo ari uko umuntu umwe washoboye kwiga amashuri menshi akora ibitangaza ni kingi ko we Martin Luther King muri Amerika ko ari dogiteri ariko ugiye kureba nk'umuntu wenda abirabura bakuraho ibitekerezo bitwa Marcus Garvey mu 1910 yahagurutse ari umuntu w'umubaji umuntu utari warize na secondaire ariko basha guhuza abirabura bagera muri 500,000 muri icyo gihe buri kintu bisaba ni urwo rukundo ibyo kureba nka Sankara yari umusore utize yari umukapiteni hari abajenerali aho bamwumva baririmba ntabwo burya bari bagifite amadiploma b'ikirenga icyo bisaba ni urukundo gusa urabona ni Sankara y'iwacu bafunze ejo bundi uyu nguyu wumva
ikintu cyatumye akora biriya yakoze biriya bintu yakoze byananiye abantu ba barabaje ndari mu ngabo bize amashuri baro bafite ibyo biti umva ngo za BM byananiye abajenerali kubura birabyo impamvu biriya byose yakoze akanagira kuri la popularite akanakundwa rwari rukundo rwamugumirirwa rwamugurumanagamo kugira PhD ntabwo bihagije ngo ubohora abantu agatima cy'impinduramo atwara agashobora guhaguruka mu muntu rwose muto cyane uzi gusoma no kwandika gusa akabaho ngaho ibi bintu bisaba kwirenga ubwawe ukareka kwitekerezaho n'umuryango ukumva ko icyo uharanira ari gikuru kuruta wowe umunsi uzumva impamvu n'abandi bacu burya abadokteri ariko kaba napfukamye uzasanga aho kugira ngo ube dokteri ubundi ube upfukamye waba utazi gusoma no kwandika ariko ukabaho wigenga aho kugira ngo ubeho iyo umaze gusobanukirwa kuko iyo umaze kwiga neza ibyo ubwisanzura aribwo uravuga ugira ibitekerezo bitekereza ngo aho kugira ngo mbeho ntisanzuye napfa akaba ari akavuga ati aho kugira uzareba nko muri speech ya Lumumba yavuze yaravuze ati njyeweho ntabwo nshobora kwemera ko ibi byose byongera kuba ngiriho muri Vietnam Ho Chi Minh yaravuze ngo niba ngo Vietnam izongera gukoronizwa ariko Rwanda n'Abanyamerika izongera gukoronizwa nta mu Vietnam n'umugisigaye ukiriho n'urukundo burya aba yamaze gufata igishashi cy'umuriro akavuga ngo aho kugira ngo tube mu bubata tube mu bucakara twashobora twihutwa tutakiriho rero ibi byo kwiga hari ukuntu twiga burya abantu ndakwinyiza nawe uzasoma igitabo bita The Miseducation of the Negro uzagisome cyane uzisubiza ikibazo wowe kubera umunyamakuru wowe uzabasha kubisobanurira abantu kwiga cyane iyi by'amashuri nta kintu bivuze utize ibintu by'ubwenge niyo mpamvu uzabona n'umuntu niba ngubu ntugire ngo naba abantu gusa batari muri sisiteme ya FPR gusa batigishijwe bihagije n'abantu bari muri FPR ubwabo imbere ntabwo bigishijwe uko iyo wigishijwe ku rwego rwiza ubudashobora kuba kumuheza nguni nguvuge ngo ubu n'ubwoko ngo n'ubwoko bwanjye ngo twebwe ntabwo ukiri muri twebwe n'abariya rero iyo usomye igitabo cya Miseducation of the Negro kigusobanurira ko nyuma y'ubucakara abantu babacakaje mu rugero nyuma y'ubucakara hari abirabura bagiye kwiga aho kugira ngo bagaruke muri kominote zabo bakoresha ubwenge bari bafite bafasha abirabura bagenzi babo guteza imbere bahunga kominoti zabo bagatangira kwisiga imiti itukuza ibakuraho ibitangira kubagira nk'abazungu noneho bakajya gutura muri karitsiye z'abirabura bakora n'uburyo barongora muri karitsiye z'abazungu bagakora n'uburyo barongora abazungu kazi kugira ngo bumve ko hari n'intera bagezemo batakiri babandi n'abanyarwanda rero ni ukunguko bameze iyo umuntu abaye dogiteri aho kugira ngo yadogi turayikoreshe mu kubohora u Rwanda n'abavandimwe be agira gutya yadogitora akayikoresha mu guhakwa kugira ngo yivanemo nabyita nka bya bindi byo mu Rwanda bitanga n'urugero nko kwihutura noneho si ukwihutura nka kwa kundi ari hutura akava mu kwihutura k'ubu ngubu ni ukwihutura niba uri umututsi ugakoresha ubwenge w'umunyabwenge ugakoresha bwa bwenge bwawe mu kubwira FPR kandi cyo ka FPR kuri nkako cyangwa waba uri umuhutu wakoresha ku buryo ngo wowe ngo hari terme yaduse mu ngengo ndi mu modere ukumva aho kugira ngo uvuge ikibazo uko kiri ukavuga ngo ngewe ngo ndi umuntu mwiza ukaba nkabambura ikigwete ngo uvuga ngo ngewe ndi umuntu mwiza ngo muravuye muri bariya ndi umuntu mwiza ubwo nibwo bwenge nyine ubu ngubu twiga ushobora kujya kwiga mu Bwongereza mu Burayi ariko ubwenge bwa nyabwo ni bwa bwenge ntabwo nari kumusobanura ariko njye mbikubira mu ijambo rimwe ni agatima k'impinduramatwara ni nk'igishashi kigeraho ni nk'uko wabaye umunyamakuru nuwese ugira ngo wowe nawe uzi umuzigo bigutwara ariko sinanabyize ntabwo wabireka kuko ni agatima nyine kakurima ako gatima ubungubu witeguye kubipfira nibyo urakoze bwana Manirakiza Pascal icyo ukora byo nibyo yewe nemera kuba napfira icyo ntekereza kandi nicyo nemera icyo kuko ntabwo umuntu akiga mu ishuri urakoze reka kugira ngo twubahirize amasaha nyemera ntarasoza kamuvuge kuko nta kindi namukorera kamuvuge ni uramagabo usore bishe ejo bundi yitwa niyo mugabo Gerard
yitwa nyamugabo Jean Nyamihirwe nawe yaburi urengero ari mu baburi urengero nawe reka mugaruke yari umuhanga yari umusore mugenzi wanje yari umwana muri kaminuza arenga ibyo ngibyo nibyo kubwiye nti yaka gatima kakuje mugira ngo urumusazi yari mu gihugu yigeze kuvugira kuri radio ibiganiro byo birahari aravuga ngo ngo kugira ngo mu bintu bimwe byemere niba ari n'amajyambere cyangwa se niba ari kuba ku muhanda hari bye bishobora kuba ngo bakora abantu bagomba gupfa ibyo yabivuze ari umuntu umuhamagaye kuri radio aramubwira ati ariko ibyo bintu uvuga bizagukoraho aravuga ati hari ibintu bisaba kutubanza gupfa urumva yari abizi neza neza ko hari ibintu bimusaba ko nawe ashobora gupfa ubu nawe ari mu baburi urengero muri iki gihe turamwibutse yaburi urengero kubera ibyo n'umusore muto wazamutse akura ibintu atangira gutanga ibiganiro agira atya ka gatima nyine kamugezemo kamugurumanamo n'ikibishashi biza bikakumugurumanamo aravuga ati hari ibintu bigomba byemera ko dupfa bigomba kuba kubera ko twemeye ko twapfuye rero abo bantu nitumara kugira abantu nk'abo ndabo revolisiyo cyangwa se FPR ntabwo izabyishoboye za nkota twumva kagatsiko ntikazaba kagishoboye tuzagashwanya gusa murakoze nibyo koko urakoze cyane abantu nka ba bazeranye umugabo Nyamihirwa abantu bemera kwitanga kugira ngo imbaga ibe yava mu bucakara imbaga ibe yakwibohora ibintu bibangamiye barakenewe kandi bagomba kubaho ibitambo bigomba kubaho mu mpinduramatwara zose urakoze kuba udushyizemo aka gashashi nawe ko kumva icyo twagombye gukora uti urukundo ni rwo rugomba kuranga umuntu nyine witegura kuba yakora impinduramatwara ntabwo ari diplome yize ntabwo rero bariya bavuga ngo barize bafite za PhD bafite impamyabumenyi zihanitse ntabwo aribo bazaturenganura ibyo ntitukabibategererezeho ibi ngibi ndagira ngo bijye mu mitwe no mu mitima y'abanyarwanda twese kuko hari abavuga ngo ndi umuhinzi w'ibunyana kandi umuhinzi wo muri Nyamabuye ndi umuhinzi w'inyamasheke ngo zategereza bariya batubereye imbere bize ngo abaribo bazaturenganura bazatuvana muri aka kaga ndagira ngo rwose ibyo muri iki kiganiro byasobanutse urakoze cyane kuba ubitubwiye cyangwa ni urukundo rw'abantu rw'abanyarwanda abanyarwanda bose kandi batavanguye urukundo rw'igihugu ikindi ngira ngo nakongeraho ni umutima w'ubunyangamugayo ntabwo wigwa mu ishuri uhabwa n'ababyeyi kandi ndetse ukazanwamo nk'uko wabivugaga no kumva impanuro nk'izi amaradiyo yacu yirirwa atanga uwo mutima hari igihe ubu bunyangamugayo ugera ukaza umutima bita umutima nama kwibaza ukisubiza ukibaza ikibazo cya nyacyo kandi ukisubiza igisubizo cya nyacyo gikwiye ibyo bintu byongereyeho nyine n'urukundo nk'uko wabitubwiye nibyo bishobora gutuma umuntu agira impinduka akaba umusemburo w'impinduka hari umufaransa witwa Rabelais niwe yavuze ati science sans conscience n'est que ruine de l'âme ubumenyi budafite umutimanama w'ubunyangamugayo ahubwo ubwo bumenyi bukujyana mu bubi bukomeye kurushaho akaba rero iki gitekerezo cy'umufaransa aricyo dusorereho ikiganiro cyacu ngira ngo nongere ngushimire kandi nkureke ujye mu mirimo ugiye kujyamo bwana Pascal Manirakiza uramuke neza ugire umugoroba mwiza wiwanyu murakoze cyane ndabashimiye mu byo gukura ikinyoma menyo no gutegeza urupfu bugome umuntu yitamura akarengane bikibiremwa bihumeke uburenganzira busendereye nuzibibite ingoro irora bosigamije no gusubiza ubwite bwose uburenganzira butajegajega abantu bwabo cyangwa ibintu intumwa zayo nkiko z'ukuri zivuga mu izina
abaturage mu nteko zubahirizwa ku munzani utagira ikinyoma ngo muce imanza mutavugirwamo.